Eh? Wa muntu watwaye icyagiye aba yakoze iki? Baragufunga. Tugende. Inkokora ziri zimeze gutya, tugende. Dore Mbanze. Gukora mu mufuka ni gutya. Eh, ye, tugende mbanze nk'icupa da, batazafunga ntararinywa da. Tugende. Nimuze dufatanye turebe comedy zise. Njyewe urabizi neza yuko mba ngomba kurya amafaranga, kuko iyo ndiye amafaranga murumva ameze neza, oji. Ariko Amafaranga, inzoga, burushete, kesike, niko ibyo uri kuvuga bihuriye hehe n'umwana uri hariya utazi se, utazi n'isabune ya se? Ubwo si byo ni ibiki? Mbese uyu muntu se muraziranye? Uyu muntu se? Eh. Uyu muntu nyine uyu Nyine muntu. Ese uyu muntu ko mu bakobwa twirirwana hariya ntaramubonamo? Eh? Uyu muntu rero twajyaga duhura hariya hepfo iriya nyine, ariko nta birenze. Muraziranye? Umva, ntabwo hano ndi gukinana nawe, nkeneye ko uriya mwana wawe. Reka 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 reka, samuji rwose birazwi ko njye ntabwo njya ntera inda. Umwana? Ngo umwana? Reka reka reka, oya reda, urabizi. Tuba turi kumwe. Ii, urabizi rwose, urabizi, sinabikubwiye koko? Kera duhura sinabikubwiye? Purize, washyira amaboko hejuru, wapfukamisha amavi, wagendeye ku munwa, nkeneye ko uriya mwana wawe. Ngaho nyumvira kweli. Ese wateye inda? Uzaze. Amafaranga uri kunywera wateye inda? Nubwo uri kwimana, reka nkubwize ukuri, njyewe rwose uramutse umbwiye ngo nanatera inda waba umbeshye, kuko rwose ndacyameze neza. Ndetse nateye inda gute koko? Wa mugabo, nimba uri umugabo mugenzi we, jya umubwira. Icya mbere cy'umwana, nta sabune y'akazi, nta mwenda w'akazi, nta mituweli, nta mashuri, ubwo ibyo bintu ni ibiki? Eh, uretse. Oya, uri kubona nta sabune, uri kubona nta Uretse poromo. ari kuri urwo rwego. Madara komana, Samuji. Burya turebe. Samuji nzi yahura koko. Samuji naragowe, Samuji. Ntiwamufasha? Samuji. Wateye Naragowe. umukobwa ntiwamufasha? Eh? Wateye inda umukobwa ntiwamufasha? Inda? Wateye umukobwa inda ntiwamufasha? Mana nyagasani, ngwino none ose kuko uyu ase base mada, reka nkubwire, iyo tubivuga tubivuga tunaniha agaciro. Ubu koko kushebeje imbere y'abajama n'abagabo twajyaga dusangira inzoga, aganira ibintu byose, none ukaba unshebeje ngo mfite umwana, ubu koko ntabwo umpemukiye? Uramubwira ndetse ari kukubeshya. Ndagusebya se ngo nkukureho amarariro, nkukureho zahabu? Icyampa nkubwire, niba aramuteye inda byemeye, icya mbere ntabwo uri umukire ngo ari kugushaka amafaranga. Niba yarayimuteye ugomba kurera umwana. Urwego umwana. Eh. Reka nkubwire rero, nanjye mada uransebeje, ariko nanjye ngiye guhita mvuga ibyo ari byose, ngiye kubivuga. Njyewe hano muri mu rukiko, njyewe ntabwo njyewe muri mu rukiko. None se ngewe si unshebeje? Ibyo bihuriye he n'umwana? Bona yamutegetse. Reka nanjye mvuge ibintu byawe, reka nanjye mvuge ibintu byawe. Ii, uyu mugore tukibana kera najyaga kwikorera akazi, najya kunywa icupa ndi mu kabari, akabaraza agahita amfata umunwa akambuza kwinywera inzoga ngo imanuke ijye mu nda, nanamugurira ibirayi akambwira ngo ni bikeya. None nyumvira aje no kusebya n'i Kigali aho nageze. Ubu se koko nzabigenze ne njyewe? Manza wite ku wo wabyaye. Nzabigenze neza. Mbere yo kunyitaho. Nzabimwitaho nese? Ubu ngubu ahantu hose nzajya njya uzajya unkurikirana, shidika wangezeho. Uhise mugenzi Wowe wawe. komereze ujye wowe genda kubikubwira maze azamufasha. Sawa, turi kumwe. Azamufasha, tugende, ca hano. Cya kuntu yari mwiza gusa iyo ataza kugira amahane. Ca hano tugende. Ariko reka nkubwire nawe, sibyo? Uri umugabo, ariko uri umugabo mwe. Oya, ca hano tugende, jya ukora icyo Uri ushoboye. Oya, ca hano, uravuga iki? None se buriya nka biriya bintu nkoreye nibyo? None wakoze biki? Ibyo wakoze ni biki wowe? Umva, yibaze kugira ngo wifate unsebye imbere y'umugore, umubwire ngo Njye nigeze mvuga ko nigeze njye nzi ko wanateye inda saho? Kandi umaze kumubwira ngo ngiye ngo nirwa nereta udukobwa ariya ngo ku kazi ngaho nkorera ngo mba ndimo nereta. None ibaze ubu ngubu yajyaga nderera umwana, none ibintu Ese mubwiye wamugize byose umugore? Agira amahane, agira amahane, zamana agira. Ubushize yankubise umuko ndagukweta, ibaze uza kumfata ku gahanga. Ubutaha azagukubita n'umweyo. None se ubwo ngubwo wowe uri kumva? Ubutaha azagukubita Reka n'umweyo. nkubwire. Yakubise n'umwuko? Reka nkwereke. Yakubise umwuko? Yankubise umwuko nyine. Hehe? Ntarawukwebye. Ubutaha azagukubita. Iyo ataza ngo n'umweyo, ngo ajya kugukubitana ngo nibi, nawe azagukubita. Iyo naza kuba naritoje, dore aba yaramennye agahanga. None nawe uranshebeje, uramubwiye ngo nirwa ndi kumwe n'abakobwa. Ese ubundi wajyaga ko wajya kuyimutera ushaka urwana n'iki kabaho ngo bihiye namwe mwananira? Ariko reka nkubwire. Urwanaga n'iki? Reka nkubwire, utigira nyoni nyinshi, utigira nyoni nyinshi, ugashaka kungira umusazi, wibuke ko nawe Mbwira aho buri ku uzinateye inda, mbwira, hambwire. Ah. Hambwire. Buri ku cyumweru buri he muhu? Hambwire. Aya, buri ku cyumweru buri he? Hambwire nyine. Ntabwo ujya kugura indaya? Hoya, wiseba ngo unsebereho. Ah. Njyewe njye nzigura he? Eh? Njye nzigura he? Kandi njye nguherekeza tukanajyana ahubwo. Iyo nguze imwe ugura zingahe? Njye ntabwo ujya nzigura, urabizi. Njye Samugi, umugore nzi n'uriya wenyine ubonye uvuye ahangaha. Hajya twatugora. Ahubwo ikibi kimbabaje ni uko ushebeje. Wese twumve ko twatumura Oya, dufite mu mufuka. Natwo mfite. Ahubwo reka nkwereke ikintu cyiza. Ahubwo wowe reka. Reka nkwereke nyine, buretse gato. Kamubwire wowe. Buretse gato. Buretse gato yamvuga ijambo, kuko nta mugabo ugomba kuniganira ijambo. Ubu uyu munsi ugomba kugura amacupa abiri, nta na rimwe, kuko ukoze ububwa. Indugura. Wowe. Ariko komero nitushi ko. Ese ntabwo ushebeje imbere Njyewe y'umugore? se ngure? Tugenda aho. Ngute? Uriya mugore twari aho duturutse twari duzi ko turi buhure. Eh? Gusa uramemukiye, ngaruka nkwereke basi. Mbese wagiye ukora ibyo ushoboye, wagiye ukora ibintu uzabasha gushyira mu bikorwa. Reka nkwereke nyine ikintu cyiza. Tera umuntu inda. Reka nkwereke ikintu cyiza nyine. Ahubwo uriya mukobwa wateye inda afite imyaka ingahe? Uriya? Imyaka se? Eh. Ntabwo nyizi. Umukobwa se buriya. Uri gutekereza cyane, bigenze bite? Urashaka guhamagara RIB? Oya. Eh, ngaho reka Ntabwo ukiri ijambo. Ceceka nkubwire. Nyine nkubwire. Ceceka nkubwire. Umva nyine mubaze. Mani. Rero ntukaremereze ibintu. Uriya mukobwa akureze byakubana ibibazo. Wowe umva nkubwire. None ugiye no kumufasha mu ndege, ubuse mbigenze? Nkubwire inama itari agakecuru. Ukorera amafaranga yo ku kwezi hari? Eh? Hajya ku kwezi baguhemba angahe hariya hepfo ukora? 120,000. Guhera aka kanya, ni inama ngiye kugira, ntabwo ndi umuyobozi ngo ndagutegeka. Tangira umuhindazo byibura 20,000, ntabwo azakomeza kukugendaho. 20,000? Se nzabibona we? Reka nkwereke ikintu cyiza, tugende ukabara, ubanza ugure iryo cupa. Urabizi ko iyo akubwiye iki- urabizi ko umukobwa Utanyibagiza. Urabizi ko iyo umukobwa wese akubwiye ikintu ntugikore uko agishaka, to. Baragufunga. Uri kubibona? Eh? Wa muntu batwara ucyagiye aba yakoze iki? Baragufunga. Tugenda. Inkokora ziri zimeze gutya, tugende. Dore gukora mu mufuka ni gutya. Eh, ye, tugende mbanze nk'icupa da, batazafunga ntararinywa da. Tugende.